Ariko yarangiza akambwira ngo ngume mu rugo ngo zane kirere. Akambwira ngo ngume mu rugo, ngo nidukunda ngarazana twakiriye. Yari filime nziza, ariko ndumva nkumbuye biriya bintu bahoze gusanga iwawe nta bantu bazayo bagutinya. Barazaga bagahagarara hariya, umureti wawe akubita wabahumurira, bagahita bavuga ati: "Ah, kirakadesha." Gushyiraho akadesa. Ko ari neza. Hari iki Ndakumva. Gira ikintu umbwira se. Alo. Yego ko. Nanjye ndakumva, nuko nari ndi kureba nyine ko umuceri wariye nyine. Utetse umuceri wampaye? Urahiye. Ngiye kwanga gutsinda. Uzajya untekera neza. Nkwiye kutiyitaho. Ngaho mbwira ukuntu uzajya untekera kugira ngo nzabyibuhe. Ibihiwe mutekera ku gihe, uzajya urira ku gihe, mama, kujya saa 9. Nshaka se iyo umuntu amaze kubashaka, ibyo murabyibuka? Njye nzabyibuka. Nzajya ndira ku gihe asangahe? Ntabwo uzajya ujya nyuma ya saa 6. Urabibaho. Nzajya njya ryari? 5, 3 ngaho we nzabikubwira, ubundi ntabwo ari nzabikwereka. Zakunaniza uteka saa 9. Akareka. Ariko ubundi saa 6 nizo nziza zo kurya, saa 6:30, saa 6. Ubundi saa 6 ukwiye guteka, ku buryo saa 6 bira umuntu aba Ukamfata neza. Ndetse. Nzagufata neza. Singiye kuza twa Tuzabyara umwana. Tugiye kuzabyara umwana umwe ukambyimbana. Iyo umugore apfuye ufite ikibazo. Iyo Umugore afite uruhinja aba byiza cyane. Aba byiza cyane, ariko se si ibyo ni ukuvuga ugiye kubyara rimwe ukanzamukana, ukazamura ijosi. Nta kibazo ngo ufiteho, ko uzaba umeze kose nzatwariraho. Narabyiyemeje kandi njyewe ndiyizeye, si ubizi ko mpagarara ku ijambo ryanje? Urabizi, ndi umuntu uhagarara ku ijambo ryanje. Rero ntabwo njye nakwizeza yuko tuzajya duhora mu biryoshye nk'ubuki, ariko nanone ndakwizeza yuko nzakubera mwiza. Aka kantu ndagasubiramo: sinakwizeza ko tuzajya duhora mu byiza nk'ubuki mpaka kuva ku itangira kugeza ku iherezo, ariko nzi neza yuko nzakubera mwiza. Ntabwo nazibana, ntabyo, ntabwo byakunda. Hari jezi yakomana rero, ugasanga imwe yakomereye icyarimwe, ihise yivumbura. Nyirabikabije. Ariko nshaka nkubwire, ubundi urugo kugira ngo rukomere bisaba umugore guca bugufi, kuko buri mugabo wese agira amashagaga. Cyane, iyo umugore adaciye bugufi nyine urabyumva. Iyo umugabo afite amashagaga, ugashaka kumwereka yuko ugomba kuzamura ijwi rikaruta irya mikoro, hari igihe nyine atangira kugufata ukundi, agatangira nyine kumva yuko yakwibeshyeho. Ariko buriya nyine umukobwa uri tayari agomba gutuza, akavuga ati: "Umugabo nyine aba ari umugabo, agomba kuba ingare." Cyane. Ariko hari n'ibigabo nabyo biba biri aho ngaho, ugasanga bishatse bigashaka kugira ngo biporofite inyito yabyo, ngo biporofite ko ari ibigabo, bigashaka gukandamiza abagore. Akumva ko nyine nta ruhare umugore afiteho wapi umugore kavuga. Alo. Iwabo ugasanga umugabo n'umugore barahinze, umugabo asaruye iti: "Ndabigurisha nyabike." Ingaruka zo gukurikira amafaranga ni izo ngizo. Ariko buriya nanone urukundo ni ibikorwa, amafaranga niyo atuma urugo rukomera, sibyo? Ariko iyo ruvanze, iyo nta rukundo ruhari, niyo mwaba mufite amafaranga ntabwo rukomera. Iyo mufite ubushobozi ku buryo nyine icyo umugore ari bushaka ari bukibonere mu gihe, umwana yarwara mugahita mubona amafaranga yo kumuvuza, urumva nta kintu kiryoha nkabyo. Ariko hari wa wundi uba uri aho ngaho, umukobwa ugasanga nyine we arakabije, arashaka ufite ibya mirenge, arashaka ufite imodoka, ufite inzu. Okay, imodoka tuyihorere. Hari ukuntu umukobwa avuga ati: "Umuhungu adafite amafaranga sinabana nawe." Ariko nanone buri muntu aba agomba kugira uburenganzira bwe, ubwo nabwo ni uburenganzira bwe kandi agomba kubuharanira. Ikibazo ni ugushaka umusore ufite amafaranga kandi wowe nanone udafite n'ubwenge bwo kuyarinda, kuko mushatse nyafite udafite ubwenge bwo kuyarinda nabwo twayamarana kabiri. Wabona yabona ko muyafite agatangira kuyasesagura, umushyitsi yaza kumusura atashyira y'itike. Kagure ibintu biri nkayo kugira ngo amwemere. Umushyitsi wagusuye iyo umuhaye itike utuma ejo agaruka. Yego, kumva se yahora kugaruka. Kandi dukunda abashyitsi, ariko nanone hari umushyitsi uba wakabije, agashaka kugira ngo akubere umushyitsi buri wikendi. Umushyitsi ni wawe niba mumaze igihe mutabonana, akaza rimwe. Umushaka nawe agushaka, ariko wa wundi umaze kurambirwa ese burya nawe tuzambere keza, sibyo? Ubundi nanjye ibindi uzabimbaze, uzambwira uti: "Chérie wanje, nshaka ko ndongora saa 6, nshaka ko ndongora saa 9, nshaka ko ndongora saa 3, nshaka ko ndongora saa 5." Niwe bishobora, ariko niwe bishobora. Wa mugani wawe biterwa n'uko muri kumwe. Turi kumwe washaka nkubwire, turi kumwe. Nzakurwaza. Nubwo waza se kuzanambura. Hato ntabwo nzakuvura, ariko nyine nzakurwaza umutwe, ibyo nashatse kuvuga. Urwaza umutwe. Ntayo uzamahoro zaje ni akarwayi kawe. Azaba ari akarwayi kanje. Yego, ubundi wamfasha kuruhuka, ukamfasha kumva nkunzwe, nkagira umwiryo, mwirata, ubundi ni wowe wanjye. Irakati ni wanjye. Yego. Yego nyirataho ibyo. Ntabwo nzanye. Ese? Ati njini.